ntago uyu munsi ndi burare hanze nanicwe n'inzara kandi kijyana mfite ayanjye nanyuma yanjye anandaza nangaburire kuko niko Kigali dukora nuko mfashe umwanzuro ndagiye kijyana nagusanga ku muhanda nagusanga hehe nta kintu uyu munsi uri bumbwire sinkova ndagufata amashingo banyibere ishabigiye kuncangira muri rompuwe ndanyura ha cyandanyura ariko reka nshaka ndaguhiga ariko tu narayura n'umutima ukenda kuva izuba inzara kamikinge kuri iki gikontineri ndebe nta wamenye inzara igiye gutsinda umuntu i Kigali noneho yangegera ngo ni Sibomana noneho izamfatira izanyica n'amafaranga yayo nabuze nayo nirire ngahunga amafaranga nange nzamushyira ninyi iki capati n'icyayi n'ibishyimbo nta kibazo kamanze yaje ngo ubu ngubu inkari ziba zivuye ko mba nariye sinanywa amazi nariye shaka nyara biraruhura ariko nuko nta kintu kirimo mvuga mutimbwe nawe uri kumukira mu matwi amayi nka data usi kijyana tayikondo mbe hafi ndakubyutsa nushaka usinzira ibiki imvura ibyutse ikunyagiye ntabwo ahita ukanguka kijyana anzanira amazi ubu ni mukuye mubuka we haguruka rero umfite amafaranga we ugaramye hanga ubwo urambaye tuzakwigaramisha nga ariko mana yisi koko mu mwaka w'abashonje n'imvura igwe yangize imyaka ubu usanga sinamushaka iki kikuza kimbaza icyaha n'iryame ni mu munani wase nuwase mani ko narinde umuntu yaranyigurira utwakama mu nzozi wari guhaga ibyo se byakurebaga nari guhaganye nese nagujya bikugurira se wayumye wakaka ndi murumuna wawe se cyane ubyaha cyane murumuna wawe ngube da ahubwo njye nshaka amafaranga yanjye mvuze nguki tayikondo yanjye mbe hafi kuko nakujwigiriza ahubwo ngize amahirwe nanagushaka wanshakiraga iki se ugaramyanga wanshakiraga iki banze mere zanjye maze ubundi byanshakiraga ubimbwira mfite yanjye twari ibintu kwanza inkweto zanjye nkubwire itembaze nkubwire mfite umupangu ndabizi ko nyine umupangu itembaze nkubwire amagenderwa yanjye ajanzanye nutangaburira urandaza mu nzu kuko njye maze icyumweru ndara hanze nishwe ndi kuryamya hano hanze mfite aho ndara wowe ngira nkubwire umupangu wanjye umupangu uri nyiri imipangu se pfa kumbwira ariwe tuzangiye nkubwire umupangu kandi muzima ariko nucamo ntuzongere kunyirukaho nyishyuza nimba harimo ibiceri sava birumvikana ariko se umuntu amwizera gute aragaramye ahangaha yumye yishwe n'inzara icazwe hano nanicazwe wambwiye she mani ni ukuri nagushaka ngewe ikintu nshaka kukubwira ni kimwe urumva nayafunguye yombi ndi kukumva bwira kuko ndazigiye kuntekera ese wabanje ukanyumva kwanza ngewe ndashaka urumva twihimbira akazi bitabaye ibyo Kigali undi mwaka turaba twarapfuye ubu baranadushyinguye tuzapfa badushyinguye warama yanjye gushaka kumva banza wumva ibyo nshaka kukubwira wende kukubwira ngo twihimbire ako kazi se karagasetinze gute wabona rinete etena naziba mani kereka atari umupangu umva ikintu wabona inkoni inkoni mu gihugu zirize no hanze yacyo zirahari inkoni zarabuze
wese warazibuze. oya genda gake no hanze yacyo se wabuze nagusubiza iwanyu mu cyaro ngo no hanze yacyo Jense iwacu mu cyaro guhinga umfitiye ideni rye nagenda ariko banyishyuye. none se nkurimo yanakugeza Nyabugogo banza unyumve turajye tujye ku bipangu tugira gutya urabibona bimwe by'umuntu Kugira gute kwa kundi impumyi igenda igira gutya se cyagurya nose kwa kundi impumyi igenda igira uko kose ndumva gute usobanurira ngo kwa kundi ngumunyi zigenda gutya se nibi mbwira ngo kuntu hari ukwanda waka twebwe turi bwigira impumyi kwigira impumyi nyine zitareba twambarira intebe inano haba imyaka myinshi umva sindi kavukire ariko meze nk'imvukire ibipango by'abakire byose ndabizi iby'umukara by'umutuku n'iby'icyatsi n'iby'ubururu gezaho noneho rero dushingiye gukora ugiye kugera ujane iki Jeanette umva turi buhurire urukumva ndikukumva abantu hagiye uzi kuvuga no stop ariko umva nkubwire hari ahantu hari igipangu cy'umukire nanjye nibutse tuze guhurira uri bukantu twigeze kwicara cyagiye turi guhekenye bisheke ndahibuka tuze kuba ariho duhurira ufite iki Rinete ni na Rinete haguruka sha Ngiye guhagurutse kijya nakumena gwe wamena na deni mfitiye uko bwo wamena ariko sha aho ngaho ngutegereze ko nguhaguruka ndadutsindira utwo dufime kijyana ndebe icyo azongera kumbeshya